twongeye kugaruka kugira ngo tuguhe nanone ikaze muri iyi weekend, wowe mukunzi wa V-Quick. Rero hakaba hatanzwe alerte n'umwe mu basirikare bakuru mu gihugu cy'u Rwanda yuko ngo hari umugambi mubisha w'umutwe wa FDLR ngo gutera grenade mu karere ka Rubavu. Rero Lieutenant Colonel witwa Ryarasa William, umuyobozi w'ingabo mu turere twa Rubavu, Rutsiro ndetse na Nyabihu, akaba yasabye abaturage kuba maso kuko ngo abagize umutwe w'iterabwoba ngo wa FDLR ngo basize bakoze genocide mu gihugu cy'u Rwanda mwaka w'1994, ngo baje gutegura rero ibikorwa ngo byo guhungabanya umutekano ngo mu mujyi wa Rubavu. Lieutenant Colonel Ryarasa akaba yabwiye abaturage yuko bimwe mu bikorwa bya FDLR byatahuwe ngo harimo gutera grenade i Rubavu mu mujyi ngo ndetse ngo ko hari zimwe ngo zamaze ngo kwinjira mu gihugu. Yakomeje kandi avuga yuko ngo igihugu cya Republika Demokarasi ya Kongo ngo cyagiye ngo gishyira ku mipaka yayo ngo abarwanyi baha FDLR ngo ndetse ngo ikimenyetso ngo nuko ngahitwa Cyanzarwe ngo hashyizwe uwitwa Gaston. Ni mu gihe rero ibi bikomeje kugenda bitutumba ari nako haza umwuka w'icyoba, akaba yakomeje agira ati bari bafite na gahunda yo gutera grenade muri uyu mujyi wa Rubavu ndetse ngo batubwira yuko zamaze ngo kwinjira ngo no mu gihugu kandi ngo binashoboka ngo kuko hari inzira nyinshi zakwinjirwamo ngo mu buryo bwa giforode. Icyo gihe rero ngo nukuba maso cyane ibitero bya FDLR ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda bikaba biheruka mu mwaka w'2019 ubwo bateraga mu Kinigi. Abaturage ba Rubavu bakaba bakomeje kuvuga yuko ngo biteguye gufatanya n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda kurinda umutekano, ariko guverineri w'intara y'Iburengerazuba Habitegeko François nawe akaba yasabye abaturage kuba maso ndetse no kureka fraude mu buryo ubwo ari bwo bwose bushoboka. Ni mu gihe akarere ka Rubavu gasanzwe gahanye imbibi n'igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo. Aya malerte ntago yaraherutse rero mu gihugu cy'u Rwanda, hakaba hatangiye kugera aya malerte ni mu gihe abaturage bakomeje kugenda bagira ikintu cy'icyoba nyuma y'amakuru amwe n'amwe agenda ava hakurya aba agaragaza yuko byanze bikunze ashobora kuba haba ibibazo. Ni mu gihe ariko ku ruhande rwa Republika ya Demokarasi ya Kongo intambara zo zikomeje nk'uko twari twamaze kubikubwira muri Norukivu. Imiryango iri mu magana yamaze guhunga cyane iva muri Bukombo yerekeza muri Mweso. Amajana rero y'amafamiye akomeje kugenda ahitamo gukiza amagara bakava muri Bukombo nyine bakerekeza ahandi kuva ku munsi intambara zatangiriyeho. Rero amakuru yacu akomeza kugenda atangaza byinshi, mukomeze mudukurikire cyane cyane kuri iyi ntambara ikomeje kugaragara hagati ya Wazalendo ndetse ahanini n'umutwe wa M23 ari nacyo gikomeje gutuma n'u Rwanda ku rundi ruhande rugira ikibazo cy'umutekano rukakomeza kuvuga yuko rufite impungenge. Ni mu gihe abaturage rero bari kwerekeza muri Nyanzare ndetse abandi bakerekeza muri Mweso muri kara gace nta bakiri guhungira mu Rwanda, kandi amakuru akomeza kuvuga yuko abenshi bakomeje kugenda ngo bananirirwa mu nzira, harimo n'abagore bonsa ndetse n'abatwite bakomeje kugenda basabirwa umusada mu buryo bukomeye cyane. Amaorganisation atandukanye yo muri kara gace ndetse cyane cyane societe civile akomeje kugenda asabira ubufasha abagore batwite kuko aribo bakomeje kuba expose kandi bakomeje kugenda bagira ibibazo. Ni mu gihe rero impunzi za nyuma zaje guhungira nyine muri Mweso zose zikaba zikomeje kugenda zihura n'imibereho mibi kubera yuko ari agace katoroshye kandi bigiye bibaho yuko kinjiramo abantu benshi bahunze nta bikorwa remezo byo kwakira impunzi byahashyizwe, bityo izihageze zinaniwe ndetse zinashonje zigakomeza kugira ibibazo. Nta matuwarete n'iki, urumva birimo biragenda bihindura isura. Komeza ukurikirane V-Quick, turagukunda, turagaruka mu kanya tukumenyesha n'ibindi. V-Quick nanone twongeye kugaruka kugira ngo tukugezeho ibya Republika ya Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu rero imirwano ikaba ikomeje kuba myinshi, nonaha abadeplase nabo bakaba bakomeje kugenda buzura mu bice byinshi. V-Quick tugeze amakuru nonaha tubona
aravuga yuko rero muri mwese wakomeje kugenda hagera impunzi nyinshi mu buryo bukomeye ndetse zikaba zikomeje gutuma habaho situation humanitaire cyangwa se kubura ibyo kurya ndetse n'ibizifasha mu buryo bukomeye cyane aho abenshi bakomeje kugera muri karagace harimo abagore bashonje abantu babyimbye ibirenge ndetse n'abana bakomeje kugenda bagira ibibazo ni biri guterwa rero n'intambara zimaze iminsi igera kuri 3 no munsi bakaba barimo kurwana kuva mu masaha y'igitondo rero ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo zaje kwinjira mu mirwano ariko byari byahereye ingabo z'abazarendo arizo zirimo kurwana n'abasirikare b'umutwe wa M23 ikomeje kugenda rero yavansa mu buryo bukomeye ku buryo mu bice bya Nyanzare ndetse n'ahandi hakomeje kugenda hagera impunzi nyinshi cyane nyuma yahoho muri biri abice byose akomeje kugenda hagaragarira ha ibibazo bikomeye by'umutekano abagore bonsa ndetse nabandi bafite abana nibo bakomeje kugenda bagira ibibazo bakaba bakomeje gutabarizwa mu buryo bukomeye kandi bw'umwihariko bitewe n'ibibazo bikomeje kugenda bigaragara mu rugendo mu gihe abangaba barimo kuba barimo guhunga urugendo ruracyakomeje barimo barahunga berekeza mu bice bitandukanye cyane cyane ko twabwiye ko muri mwese wakomeje kugera abenshi muri bo ni mu gihe ndetse yewe no mu bice bya Nyanzare bakomeje kugenda ababyerekezamo umunsi wejo twagejeje amakuru tukugezaho cyane cyane kubijyanye n'ibiri kubera nyine mu bice bya Rucuru ndetse kandi aba M23 n'uburyo bari barimo gukomeza kurwana mu bice bya Bukombo lokalite rero zitandukanye zikaba zikomeje kugenda zikikizwa n'umutwe wa M23 abagore babiri bakaba baje kuraswa ndetse kugeza ubu ngubu bakaba bamwe bajyanye ku bitaro byahitwa muri Ikabizu abarebeli bakaba bakomeje kugenda nyine begereza ibindi bice yaba muri Mushabagwe ndetse no mu bindi bihakikije abaturage bari komeza guhunga ibice bya Bwito biri kurasanirwamo abana batoya barimo baragenda bakomereka nk'umukobwa w'imyaka igera kuri 6 akana gato rwose kakaba kaje kuraswa ni mu gihe abantu benshi bakomeje kugenda rero bagerageza guhunga kubera ubwicanyi ndetse n'ubugome buri kwabera nk'uko byaje gutangazwa n'umwe mu bakuru ba societe civile hariya ni mu gihe igisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo cyaje inyuma kwinjira mu bikorwa ariko ntago cyari cyasohora itangazo ngo kigire icyo cyavuga ku burwanyi ku bitero birimo kuba kugeza ubu ngubu ni mu gihe kandi nanone umutwe wa M23 wabikomeje kuvugwa yuko urimo kugenda ugira amaramforo menshi cyane akomeye mu bice bya Nyiragongo Masisi ndetse na Rucuru rero ku rundi iruhande amataka akaba akomeje muri Rucuru ndetse nubwo ibi bikomeje igisirikare cya Republika Demokarasi ya Kongo bakaba bategereje nimba kiri bukominike cyangwa se kiri bube cyakora ama reaction rapide ndetse hakaba hakumvikana yewe ngo nuko ngo umutwe wa M23 wasubizwa inyuma mu buryo bumwe cyangwa ubundi komeza gukurikirana ivi ko turagaruka mu kanya tukumenyesha n'ibindi turagukunda.